Muraho neza mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha n'umwanya tubagezaho amakuru akabaza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Mu karere ka Rubavu umuturage arashinja ubuyobozi kumusenyera atamenyeshejwe nyuma yaho yijejwe n'umukuru w'umudugudu ko yubaka nta kibazo maze akamusaba amafaranga y'u Rwanda agera ku 150,000. Naho umucuruzi wakubitiwe na komiseri mu isoko ry'inkundamahoro arasaba kurenganurwa nyuma yo kwandagarizwa imbere y'umugabo yitwa Indaya n'umupolisikazi ushinzwe umutekano w'iri soko. Hanze y'u Rwanda tubaza kubabwira ko abantu babiri baguye mu gitero bikeka ko cyagabwe na FDR muri teritwari ya Rucuru iri muri Kivu y'Amajyaruguru mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'abandi bagera kuri babiri bakaburirwa irengero. Mu gihe kandi abanyeshuri babiri b'Abanyamerika bahamwe no kwica umupolisi mu Butaliyani nyuma y'urubanza rumaze umwaka. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nangiye umufasha Fabiola aho ndi kumwe na Irene Ismail ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Munyemeye duhere kuri iyi nkuru aho ku mugoroba wo ku munsi w'ejo kuwa gatatu tariki ya gatanu Gicurasi umwaka wa 2021 muri Village Urugwiro nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yakiriye Abdelkarim Debitno umuyobozi w'ibiro bya Perezida w'urwego rwa gisirikare ruyobora Chad by'agateganyo. Abdelkarim Debitno waje mu Rwanda nk'intumwa yihariye ya mukuru wa General Major Mahamat Idriss Deby uyobora Chad yazaniye ubutumwa bwihariye umukuru w'igihugu nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Nubwo Abdelkarim Debitno hataruzuza imyaka 30 y'amavuko, umwaka w'ibihumbi 2019 yabaye umwe mu bayobozi b'ibiro by'umukuru w'igihugu nyakwigendera Idriss Deby Itno. Abdelkarim Deby wakiriwe na Perezida Paul Kagame asanzwe akurikirana ibikorwa by'ububanyi n'amahanga umwaka w'ibihumbi 2020 yayoboye itsinda ry'intumwa zagiye guhura na Minisitiri w'Intebe wa Israel Benjamin Netanyahu ngo arebwe ko Chad yagira ambasade muri icyo gihugu. Maginga ya Chad iri mu bihugu byugarijwe n'ibibazo by'umutekano muke kuko irimo imitwe yitwaje intwaro myinshi irwanya ubutegetsi buriho, hari nayo yabaye intandaro y'urupfu rwa Perezida Itno wari wajyanye n'ingabo ze ku rugamba. Abdelkarim yavutse mwaka w'1992 umwaka w'2015 yarangije mu ishuri rya gisirikare rya United States Military Academy i West Point. Mu yandi makuru twabateguriye munyemeye tuyakomereze mu ntara y'Iburengerazuba mu karere ka Rubavu aho umuturage hashinja ubuyobozi kumusenyera atamenyeshejwe ni nyuma yaho yijejwe n'umukuru w'umudugudu ko yubaka nta kibazo maze akamusaba amafaranga agera ku 150,000 y'u Rwanda nk'amafaranga azashyikiriza ubuyobozi bw'akagari ndetse na komite y'umudugudu. Ibarushimuye biho iki Kevin Christian na Ndahiro Valence Papi baganiriye n'uyu muturage. Imana Gilbert ndi umugabo w'imyaka 28 abafite abana babiri abantuye mu karere ka Rubavu ariho nkodesha. Ubwo rero ikibazo njyewe nagize nari mfite agaparisene naraguze ahangaha mu 2017 muri uyu mwaka 2021 ikimina nari ndimo kirampemba noneho nza kubaza umudugudu w'ahangaha n'ubundi buyobozi tise kugira ngo ushyiremo akazu byansaba iki. Barambwira uti ubusanzwe ahangaha kugira ngo uze wubake uraza ukatureba tukagira icyo tugufasha. Indaza rero umudugudu ndamureba musaba ko ibyo bafasha abandi yabimfasha. Ubwo ndamubaza ati se nta kindi kibazo kizaba ati ntacyo njyewe n'ikimenyimenyi nzahaguhagararira. Ubwo rero inzu nari maze amezi atatu nubatse ngiye kubona mbone ku itariki enye z'uku kwezi numva umuntu arampamagaye inzu yawe ngo ubuyobozi bw'akagari ngo bwayihiritse. Nicyo kibazo nagize. Gusenyerwa kwa byakiriye ute mudugudu we yitwa nde wari wamuhaye amafaranga angahe? Ngiye gusenyerwa kwanjye byarantangaje cyane kuko babimbwiye ndi mu mujyi wa Gisenyi ndi mu kazi aho nkora njye numvise mbaye nk'uguye no muri koma kuko ntago nahise mpagera numvise mbese ubuzima bwanze nenda no kujya kwiyahura mu Kivu. Mudugudu namuhaye amafaranga 150,000. Yaraye iki? Yambwiye ko ari ayo kumfasha ko ari buze gufatanya na bagenzi be bakazamfasha kugira ngo inzu yuzure ihagarare nyijyemo. Mu busanzwe ntiwari uzi kukubaka umuntu abanza gusaba ibyangombwa bibyemerera ba? Nari mbizi ariko njye niyo mpamvu naje kubaza ubuyobozi bwa hano ngaha uko bigenda. Barambwira ati hano ngaha ni mu cyaro harihishe nta kibazo nta muntu uzagusenyera inzu yawe tuzayihagararaho.
kandi koko bari bayihagazeho yari yuzuye, nge naje gutungurwa no kubona isenyu. Kubw'ibyo urasaba iki? Ndasaba leta ko yandenganura kuko nahombye n'amafaranga y'ikimina ntago ari njye wari wa nyuma nagomba gukomeza kuyatanga. Ubwo rero ndumva bikomeye kugira ngo nzatange amafaranga kandi n'ibikorwa nakoresheje aya mbere byose byarashyizwe hasi. Ndasaba ko byibura wenda leta yandenganura abo bantu basenye inzu bakaza bakambwira ukuntu yasenywe kandi narayubatse bahari nta n'ikibazo gihari. Bivuze ngo washutswe n'ubuyobozi? Yego. Yakoze cyane. Arakoze mugenzi wacu Ndahiro Valence Papi, iyi nkuru ku buryo burambuye muraza kwikurikira mu makuru yacu ataha. Reka tugaruke hano mu mujyi wa Kigali, aho umukecuru witwa Kampire Bujeniya avuga ko yabuze umwana we witwa Nyiraminani Celeste waburiwe irengero nyuma yahatwawe n'imodoka y'umurenge wa Kanyinya, aho yasuye n'amagereza yose bakamubwira ko umwana we atari muri gereza n'imwe. Janvier Kamanzi Semigabo yateguye iyi nkuru ku buryo burambuye. Ni umukecuru Kampire Bujeniya wo mu kagari ka Nyamwiru mu murenge wa Kanyinya wo mu karere ka Nyarugenge, aravuga ko mu ijoro rya tariki ya 6 Mata mwaka 2021 umwana we yatwawe n'ubuyobozi bw'akagari ka Nyamwiru agatwarwa mu modoka y'irondo ry'umurenge wa Kanyinya. Akavuga ko kuvugwa yazengurutse muri zimwe muri gereza z'umujyi wa Kigali ndetse akanashakira ku biro by'ubugenzacyaha bwa Ribonzove ntamubone mu bitabo by'ubugenzacyaha, ndetse agahakanirwa ko uwo mwana we ntawo bafite nk'uko abivuga. Nitwa Kampire Eugenia, ntuye akagari ka Nyamweru, umurenge wa Kanyinya, umudugudu wa Ruhengeri. Njyewe mfite ikibazo giteye gitya. Ku itariki 6 z'ukwezi kwa 4 nabuze umwana witwa Nyaminani Celestine. Umwana baraje natewe n'ubuyobozi bw'umurenge n'ubw'akagari bayobowe na Patricia Mukankwiye. Dufitanye ikibazo. Baraza basanga umwana aho aryamye mu nzu ye, bamwambika amapingu. Umwana baramujyana guhera icyo gihe. Umwana amagereza yose ndayahetuye, umwana naramubuze. Umwana yajyanywe n'imodoka y'umurenge imujyana kuri ribu. Igeze kuri ribu, none ribu irimo kumbwira ngo nta dosiye bigeze bamukorera. Nanjye nkavuga nti umuntu baramufunga ntakorerwe dosiye aho bamujyanye, none barimo kundindagiza. Ubu mu gitondo nasubiye kuri ribu bwa kabiri hano kuri ribu ya Nzovi. Barambwira ngo nta uri muri mashini, ngo nishake komanda ngo wakoze icyo gihe ngo bo ntibari bahari. Noneho nahasanze umwana w'umuhungu ndamubwira nti komanda wanyu ni uwuhe? Arambwira ati komanda wacu ntawe uhari, ariko reka nze nkurebere. Ajya mu gitabo cyakira abanyururu. Nta kintu yambwiye ntiyantangarije ko umwana wanjye arimo, ahubwo we yambwiye ngo ninjye kuri Rwezamenyo. Nti Rwezamenyo navuyeyo, ntawe hose mbwira navuyeyo rwose. Noneho uwo nguwo wambwiye mbere yafashe intuza telefoni ya Mukankwiye yanga kwitaba kubera ko azi ibyo yakoze. Telefoni yanga kuyifata, yanze kuyifata, arambwira ngo ninigendere, ngo dore arimo kumuhamagara ngo ntago yitaba, nti nuko azi ibyo yakoze. Njyewe noneho natambutse ageze ahantu hirya bankurikira bihuta ngo mukecuru ugaruka ngo Mukankwiye yaritabye. Mukankwiye yasobanuye avuga ko nananiranye n'abana banjye, asobanura ko ngo hafatiwe indaya, mbese arisobanura ngo none ngo ninde yatwahahigaga ngo umukecuru ngo rwose ngo nta kibazo dufitanye. Noneho njye ntibatumye mvugana nawe, nibo bivuganiye nawe. Noneho bimaze abavugana n'uwo mukozi wa RIB. Noneho we aramubaza ati se uwo mwana yabuze ryari? Ngo ni muri uku kwezi ngo gushize, ariko ntiyavuga itariki. Aramubwira ati se wabuze aho ari? Ngo ntago nzi aho ari, ngo sinzi iyo bamujyanye. Ubwo ngubwo namubwiye nti noneho rero ngiye ndigendeye, ngiye kwibariza ahandi. Kampire Bujeniya akomeza avuga ko icyifuzo cye nuko yamenya aho umwana we yaba afungiye, ndetse n'icyo yaba afungiye ngo ko byamuha umutuzo. Nageze Gikondo kabiri, ngera Rwezamenyo kabiri, ngera hano Kimisagara kuri police kabiri, ngera Mageragere kabiri, umwana ndamubura. Urumva ko amagereza yose nahetuye. Icyifuzo cyanjye nifuza nuko namenya aho ahantu umwana wanjye ari, yaba ari Iwawa, yaba ari mu Rwanda hafungiye, ariko nkamenya agace ahereye muhatuza n'icyo yaba afungiye. Ku murongo wa telefone twavuye na Claudine wa Maria, umunyabanga nshingwabikorwa w'umusigire w'umurenge wa Kanyinya, atubwira ko iki kibazo bakizi ko Nyaminani Celeste yafatiwe icyaha cy'urugomo rurimo guhungabanya umutekano, ndetse akaba yaranajyanwe kugororwa akanyuzwa mu kigo bacishamo aba bagiye kugororwa giherereye Gikondo. Murakoze. Ngira ngo ikibazo cy'uwo mwana witwa Nyaminani
yafashwe mu bantu bakeka b'ubujura b'ubujura kandi bahungabanya umutekano mu mudugudu yari umwana w'inzererezi w'urugomo hari urugomo yajyanywe PTPC ibigo ngororamuco kandi barabizi iherereye igikondo yatangiye kuyakeka kugorora. Kuba uyu mukecuru avuga ko yanageze kuri iki kigo igikondo akabwirwa ko umwana we nawe uhari. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umusigire yakomeje avuga ko hari ubwo abagororwa bajya bimurwa, ahubwo ukaba wakwibaza impamvu uyu mukecuru atasobanuriwe ko umwana we yahagejejwe ndetse nawe yimuriwe kugororwa, nk'uko icyifuzo cy'uyu mukecuru ari ukumenya amaboko umwana we yaba aherereyemo. Tukaba tuzakomeza kubaza ubuyobozi bw'iki kigo ndetse tukazabigaruka no makuru yacu ataha. Janvier kandi ko umwana we yahagejejwe ndetse nawe yimuriwe kugororwa, nk'uko icyifuzo cy'uyu mukecuru ari ukumenya amaboko nshingwabikorwa w'umusigire w'umurenge wa Kanyinya atubwira ko iki kibazo bakizi ko Nyaminani Celestin yafatiwe icyaha cy'urugomo rurimo guhungabanya umutekano ndetse akaba yaranajyanywe kugororwa akanyuzwa mu kigo bacishamo aba bagiye kugororwa giherereye Gikondo. Murakoze kirango ikibazo cy'uwo mwana witwa Nyaminani yafashwe mu bantu bakeka b'ubujura b'ubujura kandi bahungabanya umutekano mu mudugudu yari umwana w'inzererezi w'urugomo hari urugomo yajyanywe PTPC ibigo ngororamuco kandi barabizi iherereye Gikondo yatangiye kuyakeka kugorora. Kuba uyu mukecuru avuga ko yanageze kuri iki kigo igikondo akabwirwa ko umwana we nawe uhari. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umusigire yakomeje avuga ko hari ubwo abagororwa bajya bimurwa, ahubwo ukaba wakwibaza impamvu uyu mukecuru atasobanuriwe ko umwana we yahagejejwe ndetse nawe yimuriwe kugororwa, nk'uko icyifuzo cy'uyu mukecuru ari ukumenya amaboko umwana we yaba aherereyemo. Tukaba tuzakomeza kubaza ubuyobozi bw'iki kigo ndetse tukazabigaruka no makuru yacu ataha. Janvier Kamanzi Semigabo, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Harakoze Janvier Kamanzi Semigabo. Tukiri makuru havugwa mu mujyi wa Kigali, umucuruzi wakubiswe na komiseri mu isoko ry'inkunda mahoro aho ni Nyabugogo arasaba kurenganurwa nyuma yo kwandagarizwa imbere y'umugabo ngo akitwa Hindaya n'umupolisi kazi ushinzwe umutekano muri iri soko. Ni mu gihe ubuyobozi bw'isoko ry'inkunda mahoro bwo buhakana ibi byavuzwe n'uyu mucuruzi. Barushimuye bihoye iki Kevin Christian arakomeza. Basha gucukisha umugabo ndabyanga maze kubyanga nibwo bagiye akanya gatoya ngo ntahaje uwo mubyara amafaranga roza tubita komiseri umubarese ntamaranka y'abapolisi ariko komiseri tumwita tubita fande roza akarongo komiseri yaje kugira ngo atege amatwi icyo dufite yahise aza kubwira umugabo ngo wamugabo we muri bakwishyire abamenya tukakaba basi twishyuye tukinjira ugenje umugabo amucishije mu gahinda ugenje wanyirwa mvuga ngo uwo mubimbure kurabanze batunze batuvugishe afandira nibwo ntanye y'abapolisi be n'uwo twitangaramwanyiriza bita jefu barankubita banshyiramo amapingu bangaragura hasi bakagura imigeri bamaze kumwita gushagura imigeri wa mugabo ni wese wamucishije aragenda tubasigira ngo badufunze n'imari zacu agendana nazo ahubwo arabikira batuzanira ibindi zitari zazindi wabyo bashyira mu kibuga bakirekura saa cyenda maze kutirekura tubanije imari zacu aho ziri n'imodoka twaguzemo batugira ko tutabareba ubwo turi gusanga aho hasi ibyo turi gutwara kubera ko batubwira ko ari umuntu ukomeye kandi kuba nawe wafungwa twebwe twakira bya bindi byaboze twebwe tugumana nabyo duhombana nabyo. Byari bifite agaciro kangana iki ibyo mwari mwara? 360 niyo njye nari natanze ariko ibyo bampaye n'agaciro 150 bigeze avamo n'inkoni bankubise bakanamfunga bakananyita indaya imbere y'umugabo mbyariye abana batatu bakanyita umuntwaro umugi umusazi kuko njye nareze ngiye kuvugana n'ibyo njye nta n'umuntu wangeze ni ibintu njye byambabaje nk'umubyeyi ufite abana umutegarugori w'ejo hazaza u Rwanda rw'ejo njye ndacyara umwana mutoya njye byarambabaje bari kwirikira Seviyani. Wifuzaga ko ikibazo cyawe cyakemuka gute? Njye nifuzaga ko ikibazo cyanjye n'umuyobozi yagombaga kumanuka akadakareba bya bintu
akabishyira mu nteko z'abacuruzi n'abakiriya bakarobeha agaciro nk'uko baba nabo babicuruza ubundi nanjye bakangenera kujya ngo ngire icyo mbona nimba ndi bunahombye n'umuntu amafaranga makeya cyangwa byate byo gucuruzwa abyo kujugunywa bikajugunywa ibiro nari mfite si byo ngifite si ntagure 89 ndapima ibiro 80 ubungubu saha iyi ngiyi kandi ibiro byose bitakaje mu minsi itarageje ibiri icyifuzo cyanjye ni uko nk'abanyamakuru mwamvugana ku bayobozi bo hejuru badukuriye byibuze akandida akazicara agatekereza ko icyo kigo ko kunyakasiga urubanza atarebye atanashyize no gusesengura bagahamagara uwo muntu akarangira akansize amafaranga yanjye kuko niwe bamucishije ngo natahe nagende kandi n'ibyo namukuriye atabi hari ibyo wari uvuze ngo ashobora kuba hari abo yahaye amafaranga kugira ngo ikibazo cye kidakemuke abo yahaye amafaranga ni perezida wa koperative uwo bita Muhammed niwe yahaye amafaranga 20 ngo kugira ngo ndibanze nzi ko kugira ngo asubize inzego 60 ngo agombe 20 ubundi njyewe ngiye mwaka sawa urakoze cyane mukomeje gukurikira amakuru hano kuri BTN TV ku munsi w'ejo kwa gatatu tariki ya gatanu Gicurasi umwaka wa 2021 inama y'abaminisitiri yateraniye muri Village Urugwiro iyobowe na nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame aho yemeje imyanzuro y'inama yateranye ku itariki ya 14 Mata umwaka wa 2021 ndetse no ku itariki ya 19 Mata uyu mwaka turimo Inama y'abaminisitiri yongeye gusuzuma ingamba zafashwe zo gukumira ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 maze yemeza ko ingamba zikurikira zigomba gushyirwa mu bikorwa mu gihugu hose guhera ku itariki ya 6 kugeza ku itariki ya 31 Gicurasi umwaka wa 2021 ingendo zirabujijwe guhera saa yine z'ijoro kugeza saa 10 za mu gitondo naho ibikorwa byose byemerewe gukomeza bizajya bifunga saa 3 z'ijoro ingendo zirabujijwe guhera saa moya z'ijoro kugeza saa 10 za mu gitondo mu turere tw'intara y'amajyepfo twa Ruhango Nyanza Huye Gisagara Nyaruguru ndetse na Nyamagabe na ingendo hagati y'umujyi wa Kigali n'intara ndetse no hagati y'uturere dutandukanye tw'igihugu zizakomeza abagenzi bose baza ndetse n'abava ku kibuga mpuzamahanga cya Kigali bagomba kuba bafite icyemezo cy'uko bipimishije COVID-19 amasaha 72 mbere y'uko bahaguruka kandi bakubahiriza amabwiriza y'inzego z'ubuzima yo kwirinda COVID-19 abagenzi bose baza mu Rwanda baturutse mu gihugu cy'Ubuhinde bazajya bashyirwa mu kato mu gihe cy'iminsi 7 muri hoteli zatoranyijwe ndetse abari mu kato bazajya biyishyurira ikiguzi cya serivisi zose bahabwa ku bijyanye n'imodoka zitwara abantu mu buryo bwa rusange zizwi nka bisi zemerewe gutwara abantu batarenze 75% by'umubare w'abantu zagenewe gutwara ndetse inama zikorwa imbona nkubone zizakomeza umubare w'abitabiri inama ntugomba kurenga 30% by'ubushobozi bwo kwakira abantu bwaho bateranira ndetse abitabiriye inama basabwa kwipimisha COVID-19 mu gihe umubare wabo urenze 20 ku bijyanye n'ibikorwa by'inzego za leta bizakomeza ariko buri rwego rurasabwa gukoresha abakozi b'ingenzi batarenze 30% by'abakozi bose abandi bakozi bagakorera mu rugo ariko bakagenda basimburana ibikorwa by'inzego z'abikorera bizakomeza ariko buri rwego rurasabwa gukoresha abakozi b'ingenzi batarenze 50% by'abakozi bose abandi bagakorera mu rugo ariko bakagenda basimburana ku bijyanye n'amasoko n'amaduka azakomeza gukora ariko hajya asimburana umubare utarenze 50% w'abacuruzi bemerewe kuyakoreramo naho moto n'amagare byemerewe gukomeza gutwara abagenzi uretse mu duce twashyizwe muri gahunda ya guma mu rugo insengero zahawe uburenganzira bwo gukora uko zujuje ibisabwa mu kwirinda COVID-19 zemerewe kwakira 50% by'ubushobozi bwazo bwo kwakira abantu naho resitora na kafe zizakomeza gukora ariko nizirenze 50% y'ubushobozi bwazo bwo kwakira abantu ndetse zemerewe kwakira abakiriya kugeza saa 3 z'ijoro ku bijyanye n'ibigo bikorerwamo imyitozo ngororamubiri cyangwa gym bizafungura mu byiciro ndetse gahunda y'ifungura izatangazwa na Minisiteri ya Siporo nyuma yo kugenzura ko byubahirije ingamba zo kwirinda COVID-19 piscine zizakomeza gufunga ariko abantu bacumbitse muri hoteli bemerewe gukora izo siporo muri hoteli bacumbitsemo ariko berekanye ko bipimishije COVID-19 ibikorwa bya siporo y'umuntu ku giti cye n'izikorerwa hanze abantu bategeranye zizakomeza naho utubari two tuzakomeza gufunga
kubijyanye no mubare w'abitabirikiri yo ntugomba kurenza abantu 10 cyarimwe na imihango yo gushingwa yo ntigomba kurenza abantu 30 ni mu giye mu bijyanye n'ishingirwa rikorewe imbere y'ubuyobozi no munsengero ryemewe ariko bikitabirwa n'abantu batarenze 30 kandi hakubahirizwa ingamba zo kwirinda COVID-19 gusibiro ibyo kwiyakira byo birabujijwe kubijyanye n'ibikorwa by'imikino y'amahirwe bizakomeza gufunga ndetse abaturage bose barongera kwibutswa ko hari ngombwa kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19 arimo gusiga intera hagati y'umuntu n'undi kwambara agapfukamunwa ndetse no gukaraba intoki abatazabyubahiriza bakazafatirwa ibihano dukomeze twirinde COVID-19. Ikaze mu makuru avugwa hanze y'u Rwanda na makuru tujye guhera muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Abantu bagera kuri 2 baguye mu gitero bikekwa ko cyagabwe na FDLR muri teritwari ya Rucuru iri muri Kivu y'Amajyaruguru mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo n'abandi 2 bo baburirwa irengero. Interview yatangaje ko icyo gitero cyagabwe mu ijoro ryo kuwa gatatu rishyira kuri uyu wa kane Gicurasi 2021 kikangiza byinshi naho amatungo ndetse n'ibindi by'agaciro byo bigasahurwa. Abaturage 2 nibo bahasize ubuzima abandi 2 barimo mu gihe Kongo hukoreye ikigo cy'Abafaransa gikora ubushakashatsi baburirwa irengero ndetse uyu mutwe w'abarwanyi bitwaje intwaro wa FDLR ugizwe n'abiganjemo abagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi mwaka w'1994 bahunze niwo ukekwaho kugaba icyo gitero cyane kusanzwe uziho guhungabanya umutekano muri ako gace. Yandi makuru avugwa hanze y'u Rwanda abanyeshuri 2 b'Abanyamerika bahamwe no kwica umupolisi mu Butaliyani inyuma y'urubanza rumaze umwaka urenga. Mario Cerciero Rega wari ufite imyaka 35 ejo mbaguye icyuma arapfa ahubwo yari hakora iperereza ku igurishwa ry'ibiyobyabwenge ryagenze nabi hagati y'umujyi wa Rome mu mwaka w'2019. Finnegan Lee Elda na Gabriel Christian Natare ni abanyeshuri bo muri California abombi bakaba bakatiwe gufungwa burundu. Uyu Elda yemeye ko yasogose icyuma Mario Rega inshuro zigera kuri 11 ariko avuga ko yabikoze yitabara hakeka ko uwo mupolisi ari umugizi wa nabi. Naho uyu Natare w'imyaka 20 yahamijwe gufasha Elda guhisha icyo cyuma kuko mu itegeko ry'Ubutaliyani abafatanya cyaha bashobora nabo kurega ubwicanyi. Abasore bombi bavugaga ko Mario Rega n'umupolisi mugenzi we batari bambaye impuzankano yabo bo batigeze bivuga bo ari bo nubwo uyu mupolisi wundi ibyo yabihakanye. Mu kwezi gushize umushinjacyaha Maria Sabina Carabreta yasabye ko abasore bafungwa burundu ibyo yavuze ko ari igihano gikwiye. Erdana na Tare bombi bari abasore batarageza imyaka 20 ahubwo ibi byabaga ndetse igihe yicwaga Rega nibwo yari akigaruka mu kazi avuye mu kwezi kwa buki. Abantu benshi bagiye kumusezeraho hagiye gushyingurwa ku kiliziya yari amaze iminsi igera kuri 43 gusa akoreyeho ubukwe. Abunganira abanyeshuri mu mategeko bavuga ko ibyatangajwe n'ibinyamakuru ko Elda yemeye icyaha atari byo ngo kuko ibyanditswe byasemuwe nabi bikavanwamo ibice bimwe na bimwe by'ibyo Elda yavuze. Aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Nshimira Irene Ismail wari uri ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbararikire gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye. Bibutsa ko ku isaha ya 12 z'umugoroba hari amakuru ari bubagezweho ndetse ku isaha ya 3 hari amakuru ku buryo burambuye nimuze gucikwa. Reka mbashimire mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola mukanya murakurikirana Tour du Rwanda umwaka wa 2021.